nyanga maraso narizi ko warondera jewe kanga n'iminyororo n'inguma zida zishira kurangiza umumwidegembyo uminduru wawe unyereka inzira y'ukuri nagiriwe menyesha iby'ukuri oya singiboshwe nagizwe musha mabwirindi zina menyesha iby'ukuri ndagumidegembyo genda n'amahoro n'ubugingo bwose mfite indirimbo nshya oya singiboshwe nicaye mu nziza atabyizigiro mfite umuja w'izina satani oheshejwe kahise n'umunuko w'ibyaha urupfu nkikuje umusaraba birangiye hateruzingare shanyagurire bawute umushuma kw'indege byari yesu bwigomangoma kuri kubohora nagizwe musha mabwirindi zina iby'ukuri ndagumidegembyo genda n'amahoro n'ubugingo bwose mfite indirimbo nshya oya singiboshwe nagizwe musha mabwirindi zina iby'ukuri ndagumidegembyo amahoro n'ubugingo bwose mfite indirimbo nshya oya singiboshwe oya singiboshwe oya murakoze cyane ku buhanga bw'ibyuma ku ndirimbo nziza cyane ivuga iti oya sinkiboshywe nagizwe mushya. Abashaka iyo ndirimbo rero mushobora kujya kuri YouTube mukavuga muti mukandikamo muti oya sinkiboshywe. Murakoze cyane muri studio. Banyarwandakazi rero nkuko bisanzwe isa moja ku masaha nimugoroba ku mugabane wacu w'Iburayi, ndavuga mu Faransa i Paris, ndetse ni Kigali mu Rwanda naho ni saa moya. Ibiganiro byacu buri wa mbere nibwo dutangira ikiganiro cyacu. Twabasezeranyije ko tuzatukibagezaho. Umutwe w'ikiganiro uti iyobokamana na politike.
ni ikiganiro rero nk'uko musanzwe mubizi tubagezaho mfatanyije n'umuvugabutumwa Pasiteri Bahati Laurent nawe ubarizwa ku mugabane w'Uburayi. Mbere rero yuko menya cyangwa menyeshwa ko ari muri studio cyangwa se tumuhiye umwanya nawe akagira icyo kugira ngo twumve ko yamaze kugira muri studio, ndagira ngo mbabwire ko kuri mikoro muri kumwe nanjye Umuhoza Benoit wabateguriye kino kiganiro, kandi tukaba tugiye kugifatanya n'umukozi w'Imana bwana Bahati Pasiteri Bahati Laurent. Reka numve rero niba yamaze kwinjira muri studio, hanyuma noneho ikiganiro cyanyu nk'uko musanzwe mubizi tutangire tukibagezeho. Pasiteri Bahati, mwaba mwamaze muratwumva? Yego Benoit, turabumva neza, turi kumwe muri studio. Okay, murakoze cyane Pasiteri Bahati. Noneho rero wafata akanya ugasuhuza abatwumva, noneho rero warangiza gusuhuza abatwumva ukabonaho n'akanya ko gusenga dutangiza ikiganiro cyacu nk'uko bisanzwe, noneho tugatangiza ikiganiro cyacu. Bahati. Yego, urakoze Benoit kumpa uno mwanya. Reka nsuhuze abakurikirana ikiganiro bose, abanyarwanda n'abanyarwandakazi n'abantu bose batuye mu karere k'ibiyaga bigari. Nk'uko Benoit bibabwiye, ngira ngo iki ni ikiganiro cy'igice cya gatatu tugiye kubakorera, kandi ndizera yuko umwuka w'Imana ari bubane natwe, kuko ni uduhumekeramo ibyo tubaganiriza, ntabwo ari biva mu bwenge bwacu bwa kamere muntu. Mbere yuko rero tukinjiramo nk'uko abisabye umuvandimwe Benoit, reka tubanze twiragize Imana, dusenge kugira ngo tube mu mwuka umwe, duhuze n'umutima. Dusenge. Mwami Yesu Kristo, umwami w'abami kandi uzahora uri umwami, kuko ni wowe mutegeki utegeka amahanga, utegeka ibiri mu kirere, ibiri mu ijuru hataboneka no mu majuru, mu isi no mu kuzimu. Uhafite hose ububasha, kuko urupfu utabashije kukumira bunguri ngo rukugumane, kuko ikiremwa cyose kibasha gupfa, ariko ni wowe udapfa Mwami Imana ngo urupfu rukumirane bunguri, ubasha kurutsinda kuko wapfuye mu minsi 3 ukazuka. Ni wowe mutegetsi w'amahanga yose, ni wowe ubigena, ni wowe ubiyobora, nk'uko umuhanuzi Daniel yabyeretswe, yereka ubwami bukomeye buzakubita ubwami bwose bwabayeho ku isi, ari ryo buye ryaje ari akabuye gato, ariko rikakagenda kaguka kakaba ibuye rinini cyane ryuzura isi yose. Ubwo bwari ubutegetsi, bwari ubwami bwawe. Ni wowe mwami ukiranuka, ufite urukundo, imbabazi, guca bugufi, kwirinda, kwihangana, ubugwa neza, ufite ubuntu bwinshi n'amahoro menshi, kandi ibyo wabizaniye abizera ku buntu. Ukwizera wese urabimuha, ariko utakwizera acirwaho iteka. Kino kiganiro turakikuragije kugira ngo umwuka wera gihumekeremo, kandi abagikurikirana gihindura imitima yabo n'imitekerereze yabo, kuko icyo umwuka w'Imana akora no guhinyuza ibyo abantu bibwira, kugira ngo Yesu Kristo uboneke ko ari wewe mwami w'abami kandi ukiranuka iteka ryose. Ubuntu n'icyubahiro rero bibane natwe muri kano kanya, mu izina ryawe ryera. Amen. Amen, amen. Banyarwanda, abanyarwandakazi rero, uko twatangiye tubibabwira, uko twatangiye tuvuga, iki ni igice cya gatatu, ni igice cya gatatu cy'ikiganiro iyobokamana na politike. Tukaba twizera ko igice cya mbere n'icya kabiri cyabanyuze. Umutwe w'amagambo nk'uko mubyumva cyangwa se nk'uko tubibabwira, wavugaga yuko cyangwa se uravuga ngo ni uruhe ruhare rw'amadini na politike mu gihugu cyacu cy'u Rwanda. Iki rero ni igice cyacu cya gatatu. Turibaza neza yuko ibyo mwagiye mwumva ibintu mu by'ukuri bishobora kuba musanzwe muzi cyangwa se bishobora kuba ari bishya kuri mwebwe, nk'uko umukozi w'Imana Pasiteri Bahati yababwira. Waba afite ikibazo, hari nomero yabahaye ku buryo mwazajya mumubaza aho mwumva mushobora kuba mushidikanya, cyane cyane ku bisobanuro mushobora kuba mwahawe.
banyarwanda rero banyarwandakazi, nk'uko rero natangiye mbibabwira, birashoboka yuko ubutaha ikiganiro cyacu gishobora kuzahinduraho gatoya gahunda y'ibiganiro nk'uko byari biteganyijwe. Niyo mpamvu twavuze tuti habe igice cya mbere n'icya kabiri n'icya gatatu. Nidusanga ari ngombwa kubw'ubusabe bwa benshi, bizaba ngombwa yuko tubashyiraho n'igice cya kane cyangwa n'icya gatanu cyangwa n'icya gatandatu, ariko turateganya ko mu minsi iri imbere tuzahindura systeme y'ikiganiro, kubera yuko iki ikiganiro kizahoraho igihe cyose buri wa mbere, Imana nikomeza kubidufashamo. Nk'uko rero bisanzwe, murabyibuka ko ubutaha turimo dusoza ikiganiro twasabye Pasiteri Bahati ko tuzagenda tugaruka ku bibazo bimwe na bimwe abanyarwanda benshi bakunze kwibaza. Muri ibyo bibazo rero uyu munsi turatangira ku kibazo cya mbere. Ikibazo giteye gitya: Pasiteri Bahati, nk'uko uri umwigisha wa Bibiliya kandi ukaba uri na pasiteri, ndabaza ikibazo giteye gitya. Mu mwaka w'2015 abanyarwanda bagiye mu mihanda ku busabe bw'ishyaka ryo ku butegetsi riri ku butegetsi FPR Inkotanyi, aho basabaga guhindura itegeko nshinga kugira ngo Kagame yongere cyangwa se perezida w'u Rwanda akomeze abe perezida w'u Rwanda, ngo kubera ko hari ibintu byinshi yagiye ahindura mu gihugu cyacu byatumye abanyarwanda ngo bamushima, bakabona ko nta wundi muntu mu by'ukuri wabasha kuyobora kiriya gihugu cy'u Rwanda. Aha twaboneraho yuko u Rwanda rufite amateka, ndetse ubu turimo tuganira cyangwa se dukora kino kiganiro, igihugu cyacu kiri mu cyunamo kubera jenoside yakorewe Abatutsi. Ni muri ubwo buryo kino kiganiro cyacu dukomeje no kwifatanya n'abanyarwanda mu Rwanda ndetse no hirya no hino batakaje ababo mu mwaka w'1994. Kuva rero u Rwanda rwabaho, ntabwo hagiye habaho ubu gusimburana biciye mu buryo bwiza, buciye mu mategeko. Itegeko nshinga rero ryari ryarashyizweho jenoside yakorewe Abatutsi irangiye, ryavugaga yuko mu by'ukuri manda zagombaga kubaho mu buryo bwubahirije amategeko, abategetsi b'igihugu bakagenda basimburana mu buryo buciye mu mategeko. Rero byarageze igihe perezida w'u Rwanda yagombaga kwiyamamariza indi manda ya kabiri, niba nibuka neza mu mwaka w'2017, habaho gahunda rero y'ubwifuzo cyangwa ibyifuzo bya bamwe mu bayobozi b'igihugu ko itegeko nshinga ry'igihugu rihindurwa kugira ngo perezida w'u Rwanda akomeze abe perezida, ndetse iryo tegeko riza guhindurwa kugeza aho bavuga yuko perezida w'u Rwanda ashobora kuzaba perezida kugeza mu mwaka w'2032. Ubu turi mu mwaka w'2021. Ni ukuvuga ngo hasigaje hafi imyaka 11 niba bibaze neza. Ikibazo cyanjye rero kirahanga Pasiteri Laurent Bahati. Mu mwaka nyine uwo nguwo w'2015 habaye ubusabe bw'abanyarwanda ko basaba iryo tegeko nshinga ko rihindurwa, ariko abanyarwanda benshi bagiye babazwa impamvu. Harimo abatinyutse baravuga bati tubona Kagame ari impanga ya Yesu. Ibyo bintu bamaze kwivuga, ibinyamakuru by'u Rwanda byarabyanditse. Nta mupasiteri n'umwe wigeze abyamagana, nta bishop n'umwe wigeze yamagana ko umwana w'umuntu afitanye cyangwa se yaba afitanye isano cyangwa se yavutse impanga hamwe na Yesu Kristo. Nta potre, nta n'undi wigeze agira icyo abivugwaho. Si ibyo gusa, muri uwo mwaka w'2015 hari n'undi munyamahanga ariko wahawe ubwenegihugu bw'u Rwanda ukomoka mu gihugu cy'Ububiligi, nawe witwa Eddie Van Mascher, niba ndivuze neza izina rye, akomoka mu gihugu cy'Ububiligi ariko afite ubwenegihugu bw'u Rwanda. Nawe yaje avuga amagambo mu by'ukuri umuntu yavuga yuko adatandukanye cyane
nabyo bindi abanyarwanda bavuze bigasamirwa hejuru n'ibinyamakuru kandi bidashobora kuba bigira icyo byayivuguruzaho, aho yavuze ko mu by'ukuri Kagame yaba ari marayika wavuye mu ijuru. Ibi bintu byaranditswe, abantu babivugaho, ariko nta pasiteri, nta bishopu, nta apotre, nta mukozi w'Imana cyangwa umuvugabutumwa cyangwa umuhanuzi twumvise mu Rwanda wamagana ibi bintu, kuko mu by'ukuri byaba ari nko kwigereranya cyangwa kuzamuka mu bushorishori burenze urugero. Ikibazo rero cyanjye kirahangaha, Pasiteri Laurent Bahati, utekereza ko abanyarwanda hafi umuntu yavuga ko bagera ku kigereranyo, ubwo ndavuga ku giti cyanjye hafi 85 cyangwa se 90% y'abantu bitwa ko ari abakristo mu Rwanda baba barigishijwe nabi nabo twavuze hasi, ba pasiteri, bishopu, apotre, kumva ko bashobora kugereranya umwana w'umuntu. Turimo tunenga mu minsi yashize tuvuga ko hagiye habaye impfu nyinshi n'abantu barimo barenganwa, n'isaha turimo tuvuge kurenganwa kwabo, ndetse wanahinduye n'amategeko y'igihugu kugira ngo akomeze ayobore abaturage uko ashaka. Utekereza ko mu by'ukuri kuba abaturage bashobora kuvuga ibintu bimeze gutyo byaba ari imyigishirize y'abo bayobozi b'Imana twagiye tuvuga amatitire yabo, cyangwa byaba ari ubusabe bw'abayobozi babo b'amadini kugira ngo bajye kugereranya ibikorwa nk'ibyo ngibyo, cyangwa se amazina nk'ayo ngayo dufiteho amakuru ko ari amazina matagatifu cyangwa amazina akomoka mu ijuru, ku buryo bayagereranya na perezida w'u Rwanda ariwe Paul Kagame. Utekereza ko ari impamvu yagiye itera ibyo bintu, Bwana Pasiteri Laurent Bahati? Urakoze cyane uvandimwe Ben wakumbaza icyo kibazo. Ni ikibazo gisaba yuko ngisubiza ariko dusesenguye inkomoko y'impamvu, source, isoko y'impamvu ibyo bintu bimeze gutyo. Ariko ndashaka kubanza kugusubiza nkoresheje ibisubizo bituruka mu by'umwuka, ibyo twakwita iby'umwuka, kuko ibiba ku isi, ibiba mu bantu, ubutegetsi, mu baturage, ibintu byose biba ku isi bibanza gutegurwa mu isi y'umwuka. Iyo tuvuga isi y'umwuka tuba tuvuga ibitegurwa mu buryo buri spirituel ariko butabonwa n'amaso y'abantu. Ibitegurwa muri spirituel nibyo biza mu bitekerezo by'abantu, hanyuma abantu mu ntekerezo zabo ibyo biyumvire, ibyo baraye batekereza, ibyo baraye barota, bakajya kubishyira mu bikorwa. Reka nsubire inyuma gatoya kugira ngo mbaze ngusubize neza, byumvikane n'abadukurikira bazabisobanukirwe. Buri butegetsi bwose cyangwa se buri buyobozi mu buryo bw'umwuka hari imbaraga z'imyuka mibi zibukoreramo. Buriya uko ubona abantu barutana mu isi mu byubahiro no muri autorite cyangwa se mu butegetsi, no mu isi y'umwuka n'abadayimoni nabo bararutana. Hari ubudayimoni bw'imyuka mibi buri simple bw'ubusivire. Hari abadayimoni bakora mu buryo bwa gisirikare, bateza intambara, bo nicyo bashinzwe no guteza ibyago. Hakabaho n'abadayimoni bakorera mu butegetsi, mu ba autorite, mu bami, mu ba president, bakarara bashyiramo revelation cyangwa se amahishurirwa y'ibintu bitari byiza cyangwa se bibi bishobora gukomeza ubutegetsi bwabo. Rero hari imyuka ikomeye itatu. Bishobora kumbaza uti iyo myuka wabimenye ute? Genda senga, kandi ibintu bibera mu karere k'ibiyaga bigari ndabikurikirana. Iyo bincanze mbaza umwuka wera, umwuka wera akampishurira. Hari imyuka rero itatu ikomeye. Iyo myuka yakoreye no mu bami ba kera muri Bibiliya. Yakoreye muri ba Sawuli, yakoreye muri Ahabu, yakoreye mu bitwa ba Yehoshafati, ikorera muri ba Salomo, ikorera mu bami batandukanye. Iyo myuka irongera ikagaruka, ikaba yarakoreye no mu ba autorite b'abapagani, abami b'abaroma, abami b'abagiriki,
abami baba Perse irongera ikagaruka igakorera mu bami babayeho ba Napoleon Bonaparte ba kera, igakorera muri bariya bumva ngo ni ba Stalin. Iyo myuka ikongera igakorera muri bariya bitwa ba Hitler babayeho mu bateje intambara y'isi ya kabiri y'isi. Iyo myuka ikongera igakorera mu ba president ba none nabo bo mu karere k'ibiyaga bigari bose bakagame ibakoreramo, nabo ntibabizi ntibazi bibakoresha. Rero reka tuhere nko ku mwuka wakoreye muri Hitler. Mu bihe bya Hitler uyu mudage uyateje intambara ya kabiri y'isi, iriya myuka yamukoreyemo yatumye igitekerezo cye na vision ye ipfuye ikururira abadage bose mu kaga, kandi abadage bamujya inyuma ari benshi. Kubwa kiriya gitabo cyanditswe n'abaromani ba kera nyuma y'imyaka 1000 angahe baje kukivumbura mu Butaliyane ko hari umuntu wakibitse, kandi cyavugaga yuko abadage abagermanike ari ubwoko bukomeye ku isi budahwanye n'andi moko ari ku isi, ari nabwo bwoko bugomba gutegeka isi, abantu bose basigaye bakaba bacakara b'abadage. Uwo mudayimoni yashutse Hitler, yakoreye muri Hitler yiyumvishaga ko ku mbaraga z'intwaro za gisirikare n'abasirikare benshi azabigeraho nk'uko iyo Bibiliya y'abadage Mein Kampf ibivuga, agasohoza umugambi we. Ariko bara abadayimoni bamukoreragamo ntabwo nawe yarazi ko azoreka abadage, ndetse bikamukururira n'amahanga kuza kumurwanya. Abaturage b'abadage hari abadage batabishyigikiye, bagerageje kumwica, bamutega amasasu, bamutega amabomba, amagrenade, ariko ntibyakunda. Nakurikiranye documentaire ivuga yuko bamuteze inshuro zirenze 45 nimba ntibuka neza, ariko biranga. Ariko kuko wari umwuka ushaka kurimbura abanyaburayi, suko abahanuzi batari barabivuze ku badage, abitwa ba Nostradamus bari barabivuze kera n'abandi, ariko biza gusorera kuri Hitler. Uwo mudayimoni rero, uwo mwuka mubi ushuka aba president, ni nawe uri gukorera hariya mu karere k'ibiyaga. Ariko abanyarwanda ntago bazi ko uwo mudayimoni ari kubaroha, ari kubajyana kure. Reka rero tugaruke gatoya. Wabajije uti abaturage bagiye mu nteko basaba yuko itegeko ryahindurwa, perezida kongerwa indi manda yo kuzayobora. Urumva hari ibice bitatu. Hari abaturage, hari uwo basabira, hari n'ababisabwa kugira ngo bemeze iryo tegeko shinga ko ryamuha iyo manda. Hari igice cya kane gita kiza cyabitwa ngo nabahagarariye iyobokamana ari bo bapasiteri b'amadini. Ukambaza uti kuki batagize icyo babikoraho? Mu baturage naho habamo ibindi bice bigeze nko kuri bitatu. Reka mbivuge nabyo kugira ngo bisobanuke. Hari abaturage banyamugirya nino batazi iyo bava, batazi iyo biva niyo bijya, bo bajyanwa n'imiyaga yose ukwije, y'ibishyushye byose n'ibihubuka byose badashishoza. Abo baturage aho bajyanye naho bajya. Ubabwiye kwica barica, ubabwiye kuramya bararamya, ubabwiye kugira gutya na gutya nibyo bakora. Abo n'abaturage n'abantu banyamugirya nino batagira ubwenge, badashishoza, ibishyushye byose n'ibihirimbana n'ibigurumana bajyana nabyo. Ariko kandi hakaba n'abaturage bifata kubera ubwoba, ntibinjire mu kintu na kimwe, bakifata bagaceceka, ntihagire icyo bavuga, ntihagire icyo bakomanta, swate kubera ubwoba, swate kuko batabyitayeho. Hakabaho n'abaturage bahakirizwa, bagenda guhakirizwa ku nzego z'ubuyobozi, kuri perezida w'igihugu, ku badepite, kubera ko bashaka amaronko, amararo n'amaramuko, bakivanga mu bintu bagakoreshwa, bagahakwa, bagahakirizwa kugira ngo nabo
bahabwe iyo mbehe yo kubona akazi, yo kubona za ministere, yo kubona imyanya myiza, babona akazi, babona uko babona amafaranga. Hakabaho n'abaturage bakoreshwa, system igenda ikabatekinika, ikabemerera amafaranga, ikababwira iti nimugende mukora ukuntu tuzabahemba, bikabubwiru bikabibanga, ariko abo baturage kuko bashaka amaronko bakemera guhemukira abandi bakabikora. Muri systeme ya politike bikamamazwa bakabyitirira babaturage bose, ariko nyamara atari iby'abaturage bose, atari ko babishyigikiye, ahubwo ari tekinika ry'agatsiko ryatekinitse abo baturage gukoresha bikitirirwa abaturage bose. Icyo ni ikintu cya mbere twakagombye kumenya. Icya kabiri, abasabwa ni bande? Ni inteko ishinga amategeko, n'abadepite n'abasenateri. Muri abo badepite n'abasenateri nabo barimo ibice bitandukanye. Hari abadepite bari contre, badashyigikiye ibyo biri gukorwa, bagahitamo kwifata no guceceka kuko bazi yuko bavuze batakaje imyanya yabo n'imishahara yabo, cyangwa se byabagiriraho ingaruka bagafungwa. Abo bakifata. Hakabaho muri iyo nteko abandi badepite cyangwa se abasenateri bakoreshwa n'akagatsiko, systeme ikabasezeranya ibihembo cyangwa se amafaranga, bakadomina amajwi abandi, noneho bakemeza ibyo perezida w'igihugu yifuza cyangwa se systeme ye yifuza. Hakabaho rero n'abandi baturage, n'abandi badepite cyangwa abasenateri baba ari bamaneko, banekaneka bagenzi babo ngo barebe yuko harimo abari contre n'icyo gitekerezo. Hitler niko yakoraga. Nagiye nkurikirana amateka yesanga niko yakoraga. Yavurungaga abadepite be, akavurunga guverinoma yose, akabaremamwo ibice. Igihugu cyose n'abaturage bose na guverinoma ye bakisanga bose baragendera ku bitekerezo by'umuntu umwe, kandi uwapima kumuvuguruza agomba kubizira. Icyo ni cyo rero kibazo kiri hariya mu biyaga bigari. Urambwiye uti rero abantu bagiye gusaba inteko bati turifuza ko yongererwa ibihe manda yindi kugira ngo akomeze kuyobora. Icya kabiri twabonye ko ari impanga ya Yesu. Benoit, reka nkubwize ukuri mu bandi, kiretse ari Yesu w'umupirate bavuze, ntabwo ari Yesu wapfuye arabambwa arazuka acungura isi n'abari mu isi. Uyu Yesu dusoma muri Bible wabayeho, Imana yambaye umubiri kaza mu isi cyerekanwa mu bantu n'abamarayika bakayibona, ariyo Kristo Emmanuel, ngo Imana iri kumwe natwe. Uwo Yesu uvukana na Kagame si wo ngo bavuga, n'uwundi Yesu. Peut-être kugira ngo abantu babyumve neza, buze uwundi Yesu bavuga bati none se ba Yesu ni bangahe? Yewe nafasha abatwumva kugira ngo bajye mu gitabo cy'Abikorinto ba kabiri tuhasome, mbumvishe uwo Yesu uko ameze. Ni Yesu umupirate? Ni Yesu ni Satani wigira Yesu? Yigira marayika w'umuco? Ni Yesu wundi ufite undi mwuka wishushanya, kandi uwo mwuka w'uwo Yesu ni ukorera mu madini no mu banyamadini? Tumubona rero mu gitabo cy'Abikorinto ba kabiri 11 umurongo wa 3. Abadukurikira bahumve neza banahasoma, bajye basoma Bible bamenye uko Satani yishushanya mu bantu, akigira Imana, akigira marayika, agahanura, kerekwa, akavuga ibinyoma, akigisha ubutumwa bw'ibinyoma. Ngo ariko ndatinya nk'uko yanzoka yohesheje Eva uburyarya bwayo, ko ari nako intekerezo zanyu zayobywa.
mukareka gutungana no kubonera bya Kristo. Uwo ni Yesu wa vrai Paulo yavugaga. Kuko iyo haje umuntu ubabwira Yesu wundi tutarabwira, mukakira undi mwuka mutakiriye mbere, cyangwa ubundi butumwa mutemeye, mumwihanganira mubikunze ariko gihe ntimunyihangane. Kandi nibwira yuko izo ntumwa zikomeye cyane zitandusha na hato, nubwo ndi umuswa mu magambo sindi umuswa mu bwenge, kandi ibyo twabiberekeye muri byose imbere ya bose. Mbese ye nakoze icyaha ubwo nicishije bugufi ngo mushyirwe hejuru mbabwiriza ubutumwa bwiza bw'Imana ku buntu? No kuvuga ngo Paulo tusimbutse ko ari harehare ngo ncunguze uburyo umwete 13 bene abo ni intumwa z'ibinyoma n'abakozi bariganya bigira nk'intumwa za Kristo, kandi ibyo si gitangaza kuko na Satani ubwe yihindura nka marayika w'umucyo. Birumvikana rero ko Satani yigira Yesu, Satani yigira umurokore, Satani yigira umupasiteri, akigira umubishop, akigira umuprofeti, umuhanuzi. Satani ashinga amadini, Satani agahanurira abantu, afite ubushobozi bwo kwigira Imana, akigira Yesu, akigira marayika, akigira umukozi w'Imana. Satani yacengeye no mu madini. Uyu Yesu rero bavuga aba bantu bagiye kuvuga yuko ngo ari impanga ya Yesu, ntabwo ari Yesu original wabamba. Oya, Yesu ntaho ahuriye n'abanyabyaha uwabambwe. Yesu ntaho ahuriye n'abicanyi. Yesu ntaho ahuriye n'abariganya. Yesu ntaho ahuriye n'abagizi ba nabi. Yesu muzima afite urukundo n'imbabazi no kwihangana, akunda bose atarobanuye ku butoni. Yesu muzima ntabwo abiba amacakubiri ya politike, amacakubiri y'amaparti politike y'amashaka, ntabwo abiba amacakubiri y'amoko. Yesu wa vrai ntavangura. Uyu Yesu bavuze ko ari impanga ye rero ni Yesu wundi, ntabwo ari Yesu wabambwe. Kuki abaturage bavuze ibi? Swate barakoreshejwe, swate ari ni muri cya gice cy'abajya guhakirizwa ko isi ya none iri mu kinyoma. Aba banyapolitike bose ubona kugira ngo bagere ku nyungu zabo, suko ari inyungu zije mu muco. Baratekinika, bari tekinika ubwabo, bagatekinika bagenzi babo, bagatekinika abaturage kugira ngo bagere ku byo bifuza. Wavuze uti hari umuzungu ngo w'umubirigi, wavuze yuko ngo bishoboka ko ari marayika wamanutse. Uwo muzungu nimba nawe atarakoreshejwe n'abandi ngo abivuge, byumvikane ko no mu banyamahanga nabo babishyigikiye. Uwo muzungu yabivuze bikurikiranye n'ubwenge bwe uko abibona, nimba asoma ibinyamakuru akumva za publicité, akumva umuntu baramutaka cyane, nawe akagendera muri icyo kigari. Ibyo sinabitindaho. Afite ubwenegihugu bw'u Rwanda. Muri iyi minsi nyine u Rwanda rwamuhaye ubwenegihugu, ni umuzungu w'umubirigi ariko ubu ngubu utuye mu Rwanda. Ibyo rero nta gitangaza kirimo, kuko twabonye n'umuzungukazi wazanywe kujya gushinja ntuzeye Rusesabagina umunyamerika. Ibyo nta gitangaza kirimo, kurobinga abantu, ukabaha amafaranga, ukabemerera ibihembo, ukabemerera ibyo bifuza byose, kuko bose n'aba businessman bashaka imibereho, nta wanga ijana mu rindi. Ukabakoresha, bakagutaka, ibinyamakuru bikagutaka, ibinyamakuru international n'ibinyamakuru byo hirya no hino mu gihugu bikakuvuga ibigwi. Ibyo byose ni ya systeme y'itekinika, ariko ibyo byose ntacyo bivuze ku Mana, kuko n'ubundi biba bifite iherezo ribi, kuko biba ari ubuyobozi butanyuze mu mucyo, ahubwo bunyuze mu buriganya. Abanyapolitike benshi barariganya. Ariko reka genda igarukire cyane mvuge ngo abo baturage bameze gutyo barakoreshwa, ni uburiganya. Niyo mpamvu Yesu yavuze ngo umwami w'igisi ngo mumenye muri mwisi mutarabisi. Ukuvuga yabwiraga abigishwa be akanabasengera avuga ngo mwamubarinde bari mwisi ariko sabisi, ngo mubo wampaye nta warimbutse ngo kiretse umwana wo kurimbuka kugira ngo ibyanditswe bisohore. Abantu benshi bari mwisi ariko ntago bazi icyo bari cyo.
ntago bazi kwitandukanya n'ab'isi n'ubwami bw'isi. Ubwami bw'isi rero buyobowe n'imyuka mibi y'abadayimoni, bukorerwamo ayo manyanga yose n'ayo matekinika yose n'ubwo buhemu bwose n'ubwicanyi no kurenganya, kuko Satani nta yindi misiyo afite ni ukwica, gusenya no kurimbuka. Reka nigarukire cyane ku byo wambajije by'abanyamadini. Uravuga uti kuki abanyamadini ibyo byose ntawagize icyo abivugaho, abivuguruze se cyangwa se abigira icyo abikomantaho. Nk'uko twabikoze mu biganiro by'ubushize, narabikubwiye muvandimwe yuko Benoit, abanyamadini nizo tere ebyiri, amadini na politiki n'inzego za politiki. Nibyo bibuga bibiri Satani akoreramo mu kujongera cyangwa se mu gukina imikino abantu, kuko muri politike niho hahuza abaturage bose b'igihugu, bagashyirwaho amategeko n'umurongo ngenderwaho. Mu madini niho abaturage babarizwa kugira ngo bafashwe mu bijyananye n'iyobokamana mu buryo buri spirituel, mu by'umwuka. Aho rero niho Satani akorera cyane. Kubera iki? Byigeze kubaho, narabivuze mu biganiro bya mbere. Abafarisayo bari abakuru b'amadini n'abasadukayo, ariko bari baragiranye igihango n'umwami w'Abaroma. Bemera ko bayoboka umwami w'Abaroma, bagakurikiza amategeko y'Abaroma, bakareka amategeko y'Imana yabo. Hanyuma Roma nayo ikabemerera gukomeza kuyobora abaturage mu buryo buri spirituel bwo mu mwuka, mu mihango yabo y'amategeko ya Mose. Yesu rero aje kubahishura no kubavuguruza. Urabizi, yarabizize. Abo ari abapagani bafashe Yesu ngo bajye kumutoteza no kumwica. Abanyamadini bafashe Yesu bamugabiza amaboko y'abapagani Abaroma, maze Abaroma bamucira urwo gupfa. Tujuru rero abanyamadini iyo bava bakagera uriya mwuka ukorera mu banyamadini, n'ubu ngubu uracyakora ntaho wagiye, kuko abanyamadini bafite imyuka ikomeye ibiri bakoreramo, cyangwa itatu. Ni myinshi ariko reka mvuge ikomeye. Umwuka wa mbere ni icyubahiro. Bakunda icyubahiro, ntibahari icyubahiro cyabo. Niyo mpamvu ubona bagendera mu bubishopu biyita ba apotre, docteur apotre, ubutaha uzumva hari n'abakomando apotre cyangwa se ba marishal apotre, barabikoresha kugira ngo bentimide abayoboke babo. Icyo ni kimwe. Cya kabiri ni umudayimoni w'irari ry'amafaranga. Amafaranga rero abakunda kuyajera cyane ni za guverinoma, ni za leta. Abanyamadini bafite umururumba w'amafaranga bagomba gukorana nabo bapagane kugira ngo izo nyungu zabo zidacika. Nigeze kubivuga, amadini ni business mu zindi business. Amadini ni ubucuruzi, kuko muri ariya madini hatabamwe icya 10 n'amaturo nayo bita ngo nayishimwe n'inyubako sinzi n'ibindi. Ntago abantu bagakangukiye kujya mu madini, nta n'abantu bagakangukiye kujya kwigira abapasiteri n'ibindi. Ariko kuko birimwe amafaranga, kandi amafaranga akaboneka mu buryo bwo kwescroka abayoboke babinyujije muri Bibiliya, bituma ayo madini ashyigikirwa na za leta. Nabo banyamadini bakagira imbaraga kubera imbaraga z'amafaranga, ariko bitari mu icyubahiro cy'Imana. Kuko rero abantu baba bariyimitse ubwabo kubw'inyungu zabo n'uburiganya bwabo. Twarabivuze simbigarukaho mu gitabo cy'Abagalati igice cya 1 umurongo wa 1 kugera kuri 6. Ntago bashobora kugira icyo bavuga cyangwa ngo bacyahe n'ugerageje kubivuga, ubwo aba yiyemeje kuba impunzi cyangwa aba yiyemeje gufungwa cyangwa aba yiyemeje kwicwa. Kimwe muri ibyo. Aho rero ntibahakoraho, kuko bahakozeho uwahakoraho wese yaba yikururiye ibibazo. Afazari bakomeze kumvira ubutegetsi umwami Kayizari, bakorane nawe neza, bagume muri bya byubahiro byabo no muri za nyungu zabo. Aho rero niho babaturage b'impumyi bagenda badashishoza
bigenda bikabaroha mu kaga. Sinumva impamvu ibyabaye mbere ya 94 bitigisha biki gihe, kuko amadini yitwaye mbere ya 94 niko ari kwitwara n'ubu n'abayobozi bayo n'abayoboke bayo. Uko za guverinoma za mbere yaho zitwaye niko n'ubu ziri. Umudayimoni, reka nkubwire Benoit, ntago abadayimoni cyangwa se satani, habaho satani w'umuhutu hakabaho na satani w'umututsi. Satani n'umwe ukoresha abahutu, satani n'umwe ukoresha abatutsi. Satani n'umwe ukoresha amashyaka ya politiki, nukubaconganisha kugira ngo abantu basubiranemo baryane. Kishije rero make ku kibazo cyawe, nakubwira yuko abo badayimoni b'ikinyoma no kwica no kurema amacakubiri mu baturage, abo badayimoni bakorera mu nzego z'ubuyobozi bw'amadini, bakongera bagakorera mu nzego z'ubuyobozi bw'abanyapolitiki. Uno munsi wa none rero impamvu abaturage bagiye bamuzamura ni ukugira ngo Satani azasohoze imigambi ye binyuze muri iyo systeme y'itekinika. Ndibaza ko petetre n'abasubije ikibazo cyawe. Urakoze cyane Pastor Bahati. Nta nubwo ari ikibazo gusa, ni ibibazo, kuko usubije ibibazo byinshi cyane ku ruhande rwanjye. Ubwo abadukurikiye niba batanyuzwe bazagushaka cyangwa natwe badushake twongere kubaza ibyo batashobora kuba barasobanukiwe. Gusa icyo nkuyemo gishya nuko umwuka w'abadayimoni wo gufata cyane cyane abitwa ko ari abayobozi bakomeye ku isi utatangiye mu by'ukuri mu mwaka w'1990, kuko abenshi bakuze kuvuga yuko ibibazo bimwe byazanywe na FPR, abandi bakavuga yuko ibibazo byatangiye muri za 59 mu gihe cy'ubwami, atari ko bimeze, yewe no kuri za repubulika za Kayibana na Habyarimana. Ibyo byose ntabwo mu by'ukuri uwo mwuka ntekereza ko ariho waturutse, kuko nkuko Pastor Bahati bitubwiye, yatangiye atubwira ko abadayimoni bakunda icyubahiro, ikuzo n'ibindi bimeze nkabyo batangiriye ku bantu batandukanye, ariko yavuze cyane cyane ku mugabo witwa Hitler washatse kwigarurira isi yose kugira ngo icyubahiro kibi cy'Abadage. Ubwo rero mwabyumvise abanyarwandakazi ko abo badayimoni bahari. Ikiza gusa nuko hari umurongo wa Bibiliya sinza ahantu wanditse, nkuko nagiye mbibabwira, ntabwo ndi nararibonye mu ijambo ry'Imana, ariko duke nshobora kumva hari igihe ntubika. Ikiza nuko hari abantu bake cyangwa se benshi batarashobora gupfukamira Bayali. Rero Pastor Bahati, urakoze kuri ibyo bisobanuro duhaye. Reka noneho tujye ku kibazo cya kabiri, kugira ngo nanone wa mugani uko bivuze ducunguze umwete igihe. Bwana Pastor Bahati, hari ikintu uvuze mu kanya, icyo kintu uvuze mwibuke kuza gushyira kuri mute gatoya kugira ngo turebe hamwe ikibazo kimwe numva nshaka kubabaza. Cya kabiri, mu by'ukuri hari ahantu ubaye nk'usoza uvuga uti mu by'ukuri hari ibintu bimeze cyangwa se hari abadayimoni bakunze gukora ikintu kimeze nko guconganisha, ndetse utanga urugero avuga uti nk'amashyaka ya politiki ugasanga abantu basubiranyemo baryanye, byabaye bibi bikabyara ikibazo gikomeye kuri politiki zimwe z'ibihugu, by'umwihariko wenda no mu gihugu cyacu. Ahangaha rero ngiye kukubaza ikibazo kirebana n'iyobokamana, nubwo tukiri muri wa murongo w'ijambo ry'Imana ndetse na politike. Reka nkubaze rero ikibazo gishingiye kuri iki kintu kirebana n'indyane usanga muri politike, ndetse warangiza ukazisanga no mu madini ari hanze ahangaha. Ndaguha urugero. Mu Rwanda rwacu abanyamadini batangiza amadini mu by'ukuri ubona bafite ubushake bwo kugira ngo bagere ku bintu bishoboka byiza bishobora kugira akamaro abanyarwanda, mu rwego
umuntu yavuga ko ari ugushaka imana, hagafungurwa ibyumba by'amasengesho, hakabaho gahunda z'amayerekwa akomeye cyane. Ibyo byamara gukorwa ugasanga abakristu barayobotse cyane, ndetse abayobozi b'amadini bakubaka amadini akomeye, insengero zikomeye ndavuga. Bamara kuzubaka, abakristu babigizemo uruhare, batanze ibya 10 n'amaturo, bageze kuvuga ku bintu by'inyubako n'iki. Ibyo byose abakristu bakabigiramo uruhare, ugasanga amadini yarakomeye, arazwi mu gihugu cyacu. Ndaza wenda kugenda ntanga ingero. Nyuma y'igihe ibintu byaba bimaze kugera ahantu ubona abaturage bagomba kwishimira ibyo bagezweho, ukabona hasubiye inyuma, havutse intambara yo mu madini, batangiye guhangana hagati yabo. Muri kwa guhangana hagati yabo hakabamo ndetse n'abarwana bagakubitana amacupa mu rusengero. Turage cyangwa se abakristo muri ayo madini ugasanga biremyemo ibice bitandukanye, sindi bubivuga amazina. Habimwe igice gishobora gufatanya n'iruhande rumwe, ikindi kikajya mu rundi ruhande, ikindi kikajya gusenga, ikindi kikarebera ibyo. Ndavuga abakristo. Noneho bikaza kugenda biganisha gufungana, bagajyana mu nzego za leta. Leta ikaba ariyo igiye kubabera umucamanza ugiye kubumvikanisha. Turacyari muri cya kiganiro iyobokamana na politiki. Noneho bigakomeza, ugasanga noneho bagiye muri za stati z'amadini, ndetse wajya kureba ugasanga harashobora kuba haravutsemo uburiganya. Bamwe biyanditse kuri ayo mazu, cyangwa se biyanditse kuri izo nyubakwa, cyangwa se bamwe bafite autorite gusa bonyine ku giti cyabo kuri konti z'ayo madini. Ugasanga biyanditseho amakonti ku buryo mu rwego rw'amategeko udashobora kubabonaho icyaha kuba baranyereje ayo maturo, cyangwa se amafaranga akomoka mu bayoboke babo, cyangwa se n'izindi mfashanyo. Nihuta ibi byaranabaye igihe kimwe, ngira ngo ni henshi mu Rwanda, ariko reka ntanga urugero. Byabaye no mu rusengero rwa Zion Temple, aho abantu bazi ko ruriya rusengero nyine rwahoze rwitirirwa kwa Gitwaza. Abapasiteri basubiranyemo, bigeza naho twiboneye umuyobozi wabo mukuru ariwe Gitwaza yitwa Apotre, afashe icyemezo cyo kwirukana burundu mu nsengero abo bantu bitwa ko ari abakozi, cyangwa se abapasiteri cyangwa aba bishopu muri ayo madini, muri iryo dini rizwi ko rishobora kuba ryari rifite n'abanyamuryango hirya no hino ku isi. Bateshwa, bamburwa uburenganzira bwo kuzajya bajya no muri ayo madini ngo bavuge mu ijambo ry'Imana. Aha nakwibutsa ko ubushize bigeze kutubwira ko Yesu Kristo ari we mwungeri mwiza ushobora kurinda intama ze. Ibyo bigeze kukitubwiraho. None pasiteri wajya ubivugaho, ariko mu rwego rwo kubisobanura, ni iyihe mpamvu abitwa ba pasiteri, ba bishop, ba apotre bitwa ko ari bo bantu baragiye izo ntama za Kristo, basubira inyuma bagakora ibintu bigayitse biteye isoni? Ahangaha urugero ruri hafi ni urwitwa bishop niyo mwungeri wagaragaye mu bikorwa byo gukorana na leta n'ubujura, nako n'uburyo bwo gushakisha ukuntu yashimuto abantu. Rero aka kanya nsoza ikibazo cyane, ndagira ngo usobanurire abantu ni iyihe mpamvu abo bantu bitwa ko baba barahagurutse kugira ngo bakorere Imana birangire basubiranyemo kugeza igihe babaye abanzi bakomeye, bamwe bagafungisha n'abandi bagahunga ibihugu, ibintu bigayitse mu by'ukuri bitagombye kuba ku bakozi b'Imana. Iki wakidusobanura ute Paseri Bahati? Urakoze kumbaza icyo kibazo, kirakomeye, ariko kandi ndagisubiza mu buryo bubiri. Mwihangane gishobora kurenzaho nk'iminota yindi 10 kugira ngo gisobanuke. Ndashaka kukubwira muvandimwe Benoit, ibintu byose gitirwa Imana iyobokamana bitangizwa n'abantu bakajya kubisabira ibyangombwa, bagakora ziriya dokima zabo on acquis des droits, bakajya kudepoza muri leta kwa Kayizari, mu bapagani, ku butegetsi bw'abarokore n'ubw'abapagani. Hanyuma abo bapagani bitwa ngo ni bakayizari bagashyiraho umukono, bakabasinyira ko babemereye. Ishaka kukubwira yuko iyobokamana ryose rikora muri iyo system
y'ibyangombwa bahawe na leta. Iryo yobokamana ntiriva ku Mana, riba ritangijwe n'abadayimoni, riba ritangijwe na Satani. Ari ababitangije, ari n'abayoboke babo, bose bahita bakorerwamo n'imyuka mibi y'abadayimoni. Uti kubera iki mvuze gutyo? Umusaruro uzavamo cyangwa imbuto bazerera abo abapagani cyangwa ababakurikirana ni ibyo byose uvuze. Ni iryo subiranamo, nuko kugongana, ni izo zangano, nuko gushwana, nuko gusubiranamo, nuko kuryana, nuko kugambanirana, nuko kwicana no gufungishanya. Ni izo mbuto bazakuramo, kuko bitava ku Mana, biva ku badayimoni. Kagira ingaruka rero kubabikora, ikagira n'ingaruka kubabiyoboka. Uti kubera iki mvuze gutyo? Nta munsi n'umwe wigeze ubaho uvisi yaremwa kugeza amagingo yatuvugana n'igihe isi izarangirira. Nta kintu na kimwe Imana yo mu ijuru y'Umwami wacu Yesu Kristo n'Umwuka Wera bazakora cyane ngo batangize hanyuma ngo bajye gusaba Kayizari uburenganzira. Ntibishoboka. Nta Mana yasaba umuntu uburenganzira bwo gukora ibyayo, ahubwo abantu nibo bakagombye kujya gusaba Imana uburenganzira bwo kuvuga ibyayo. Ariko kuko ari iyindi Imana atari Imana yaremye ijuru n'isi bitangiza, niyo mpamvu bajya gusaba ibyangombwa. Ndagura ingero zifatika. Nta munsi n'umwe Yesu atangiza ministere ye yivuga butumwa. Reka tureke Yesu duhere kuri Yohana Umubatiza. Nta munsi n'umwe Yohana Umubatiza yigeze ajya kubwira abafarisayo, abakuru b'idini cyangwa se abaroma ba Pilato na Herodi ko atangije ministere yivuga butumwa ku mugezi ku nkombe za Yorodani. Never, never, never. Umwuka w'Imana yamujeho amukura mu bantu, kandi se yari umutambyi, amujyana mu butayu. Yohana akorerwamo n'umwuka w'Imana. Nta cyangombwa na kimwe cyangwa se uburenganzira na bumwe yagiye gusaba abapagani. Ariko umwuka kuko ari we yamukoreshaga, yatumizaga abantu umwuka wera bakamusanga ku nkombe za Yorodani, akababwiriza ubutumwa bwo kwihana ibyaha. Ntago Yohana yigeze asaba uburenganzira abana b'abantu kuvuga iby'Imana byo guhamiriza Yesu muri ministere ye n'abigishwa be. Ibyo byakozwe n'umwuka wera. Yesu wa kabiri, Yesu atangira ivuga butumwa muri ministere ye, nta hantu na hamwe yigeze ajya gupfukamira Satani muri Pilato na Herodi n'abaroma bandi n'abakuru b'idini ngo bamwemerere uburenganzira bwo kuvuga ubutumwa buva ku Mana. Yesu yabikoze ku bwende bwe, umwuka wera arabishyigikira, ahubwo abo barabirwanya kubera amashyari n'ibitangaza n'ibimenyetso yakoraga, ariko ubutumwa bwiza buramamara. Ntibishoboka rero yuko ibiva ku Mana bijya gusaba ibyangombwa muri leta y'abapagani. Ntago bishoboka. Ahubwo abo bapagani nabo banyamadini nibo bakagombye gucira bugufi y'Imana, bakayisaba uburenganzira, ikabaha ku mwuka wayo ngo bakore ibyayo. Ariko kuko ari amapirate, reka ngurugero rwiza rufatika. Nimba warabaye mu bihugu, wabaye muri Afrika urabizi, wabonaga muri za gare routière amabisi aho aparika habaga abakonvoyere n'abashoferi. Ariko wibuke ko muri za gare routière habamwe icyo bita abakokayi. Abakokayi ni soresore ziha akazi ko kwinjiza abantu muri bisi, kandi n'ubundi ya bisi iri ku murongo, ntibiri buyibuze abantu kwinjiramo. Umukokayi rero yiha akazi ko gushaka gukoka abantu kugira ngo abone impamvu zo kwishyuza shoferi cyangwa konvoyere
amafaranga 100 cyangwa 200 akavuga ngo nawe yakoze umurimo wo kwinjiza abantu. Kenshi wasangaga banashwana, ugasanga umukonvoyeri cyangwa umushoferi bamubwira uwo mukoka bati ninde wakubwiye ngo winjiza abantu, ninde waguhaye ako kazi, n'ubundi bari kwinjira, ugasanga bari gushwana. Uko niko abanyamadini bameze, bakora nk'abakokayi, bihaye kuvuga iby'umwuka, biha kubaka amadini kandi bakorana na Kayizari. Noneho amaherezo imbuto zabo kuko ari za kamere zikazigaragaza nyuma. Uzasanga kenshi nkuko wabivuze odebi baba bafite umwuka w'uburyarya, abadayimoni b'uburyarya, bakigira abanyamwuka, bagahanura. Simvuga bose, bamwe na bamwe, ubwo murabaza batwumva, bagahanura mu byumba by'amahombi, bakavuga mu ndimi z'ibifabrikano, bakentimida abayoboke babo, bakavuga ko ari Imana iri kuvugana nabo, maze abantu nabo bakunda ubuhanuzi, bakunda babahanurira, bakunda bababwira iby'ejo hazaza, bakunda bababwira ubuzima bwabo, bakabahanurira imigisha, amafaranga, akazi, za visa, kuzarongorwa n'abazungu, kurongorwa n'abaministri n'abambasaderi. Nibyo nabwiraga bo nigisha mbabwira nariko iyo muhanurirwa ko muzarongorwa n'abazungu, kuki mutarongorwa n'ababembe n'abafurero, batabahanurira kurongorwa n'abaturage baza Nyabihu, za sinzi iyo ngiyo za hena hehe, paka muhanurirwe kurongorwa n'abazungu, cyangwa se muhanurirwe kujya Burayi, Amerika, Canada, hawanurirwa kujya Cambodia, hawanurirwa kujya muri za Vietnam. Ubuhanuzi bwo muri Afrika toujours ni Amerika, Europe, Australia, Canada na honga, kubera ko abahanuzi b'iminsi imeruka barahanura ibijyanye n'irari ry'abantu. Ibyo rero kuko ari by'abantu bakunda, bakabiyoboka muri ya madini, bakaba abamambere benshi. Abanyamadini bakabafata amateka, bagahita bakubita mu mazi, bamara kubakubita mu batizo mu mazi, bagahita bashyira mu mirimo y'Imana. Nuko amadini agenda yunguka, nuko Satani akina abantu amfete, akabagira abacakara. Iyo rero rya dini rimaze kuzamuka, rikabona amafaranga, za kameremere zihishaga z'uburyarya zihita zibyuka muri ba bayobozi, bagatangira gusubiranamo, bapfa ibyubahiro, bapfa ubushefu kuyobora, bakanapfa n'umutungo wa ya madini abayoboke babo bazana mu bya 10 n'amaturo. Kubera iki? Kubera ko bimitswe na Satani. Ndangiza, abantu bose bimikwa na Kristo bafata igihe kirekire cyo gutegurwa n'ijuru, apana kwigishwa teoloji. Teoloji ni ibitabo by'ubwenge bw'abazungu banditse babishyira mu mashuri, kuko nibo banyirabayazana b'amadini. Reka nkubwire Benoit, turacyari mu bukoroni. Nimba tukigana iby'abazungu, tukigana ibya Kristo, abirabura turacyari mu bukoroni. Kandi amadini ahindura abantu kubinjiji, abantu bagahinduka baswa. Uzabisanga no mu mago y'abantu, aho abadamu batagira ubwenge, bafata n'imishahara yabo n'amafaranga y'abagabo babo bakabishyira abapasiteri n'abahanuzi. Kubera ubuswa, amadini ahindura abantu kuba baswa, ntabwo abahindura kuba abantu b'Imana. Iyo abantu babyinjiyemo nabi bibahindura baswa, ababyinjiramo neza bibaha ubwenge no gushishoza. Icyo gihe rero igikurikirana ni ikirere. Iyo umwuka w'Imana yaguhagurukije, afata igihe kinini cyo kuzagutegura kugira ngo asenye imirimo ya kamere igukoreramo, kwa gukunda amafaranga, kwa kurarikira ibintu by'isi, kwa kwikunda, za nzangano y'amashyari, bwa bwibone, bwa bugambanyi, kwa kwifuza. Ibyo byose umwuka afata igihe cyo kuzakuviduramo kugira ngo akubibemo imbuto y'urukundo rwa Kristo, guca bugufi kwa Kristo, ingeso nziza za Kristo, ubugwaneza bwa Kristo, amahoro ya Kristo, imbuto z'umwuka zikakubibwamo. Icyo gihe nibwo ushobora kuzahagurutswa n'umwuka wera ukagirwa umukozi w'Imana. Ari umwuka ubikugize, atari abantu babikugize. Ariko abo bose umbajije uzagenzure, uzanababaze. Abantu nta bimenyetso by'umwuka bibagaragaraho.
nujya gusoma ibyanditswe ukareba uko intumwa zimitswe na Kristo n'umwuka wera, hari ibimenyetso byazigaragaye ko ari ijuru ribimitse. Yesu byamugaragayeho, Yohana Umubatiza byamugaragaye ibimenyetso, Pawulo intumwa byayigaragayeho ibimenyetso. Petero sinabivuga akakanya kumwanya ari muto. Ba Yohana na ba Petero na ba Yakobo hari ibimenyetso byabagaragayeho. Nujya kubaza abo banyamadini uti ni ibihe bimenyetso bigaragaza ko wimitswe n'Imana, ntabyo bafite. Barakubwira ngo ni bishop naka wansize amavuta, ni apotre naka wanyimitse, ni naka naka banyimitse. Ababimitse nabo babaje mwebwe mwimitswe nabandi. Bose bakurikirana za systeme z'inyuguti za Bibiliya ngo gusigwa amavuta n'abakozi b'Imana. Ibyo no kwigana inyuguti si byo mwuka. Ngayo nguko Benoit uko gusubiranamo n'umwiryane n'iki, nuko iyo mirimo yitwa ngo ni y'amadini iri iyoborwa itangizwa iyo mirimo n'abantu bari mu butware bwa kamere batapfuye muri kamere ngo bazukire muri Kristo, berere umwami imbuto babone kujya muri iyo mirimo y'Imana mwuka bakoresha. Icyo gihe cyose rero bazakoreshwa n'abadayimoni, bazasubiranamo baryane basenyane, bazakorana na za guverinema mu kugambanyirana no kuhemukirana, babaturage babari inyuma basigare bameze nk'intama zitagira umushumba, kuko intama nazwo zigenda buhumyi, zidashishoza, zigenda ziyoboka muri fanatisme, ntago ziyoboka mu buryo bw'ubwenge. Uko niko nasubiza ikibazo cyawe, sinzi ko gisobanutse. Turacyari mu kiganiro iyobokamana na politike. Banyarwandakazi, kugira icyo umuntu yongera kubivuzwe na Pasiteri Bahati biragoye. Niyo mpamvu akenshi iyo arangije kugira ngo ngire ikintu nongera kuvuga kuri ibyo yavuze bisaba imbaraga, numva mu by'ukuri ziba zirenze. Rero nk'uko musanzwe mubizi, ikiganiro cyacu ntituba dushaka ko gitinda cyane, ariko umwanya uriruka natwe bikatuyobera. Reka rero mubaze ikibazo cya nyuma, kuko n'ubundi isaha yacu y'ikiganiro yari igeze ku musozo, ariko reka mubaze ikibazo kimwe cya nyuma kuko ntakimubajije byazangora mu kiganiro cyacu cy'ubutaha. Ikibazo ngiye kumubaza ni ikibazo gikomoka mu kiganiro twakoze ubushize, igice cyacyo cya kabiri, iyobokamana na politiki igice cya kabiri. Reka rero mubaze iki kibazo, ni icyo numvaga ntashobora kurara ntamubajije kuko ubutaha byazangora cyane kugira ngo mbone umwanya wacyo. Pasiteri Bahati, hari aho mu kiganiro cy'ubushize wavuze yuko ngo wahishiriwe ko imbere ari habi, ngo kandi hashize igihe cyane ubisengera ko hari ibibuga bibiri shitani akinishirizamo abaturage muzunga. Iki ngiki wakitubwiraho iki bwana Pasiteri Bahati? Fata umwanya munini, ariko unyemereye twazagiheraho petetre mu kindi cyumweru gikurikiraho. Gusa mu magambo make, duhereye mu mwaka wa 1997 nibwo natangiye guhishurirwa n'umwuka w'Imana, mpabwa n'ibimenyetso ku bigiye kuzaba mu karere k'ibiyaga bigari, ariko cyane cyane igihugu cy'u Rwanda. Umwuka yaranganirije agenda mpa n'ibimenyetso byinshi, ndetse ibyo bimenyetso sinabyizera, sinabyemera. Sindi umuntu upfa kwemera ibintu nubwo umwuka w'Imana yabimpishurira, nsa nk'umuntu wifata kugira ngo umwuka w'Imana ampe n'ibimenyetso. Buriya Bibiliya yanyemerera ko ikintu cyose umwuka w'Imana yambwira cyangwa Imana yambwira, mfite uburenganzira. Imana ni umudemokrate, udapfa kwemera, kuko n'Imana izi neza ko Satani yigira marayika w'umucyo akaganiriza abantu akababwira ngo n'Imana yavuze kandi ari Satani wavuze. Tugiye muri Bibiliya, buriya Abrahamu Imana imuha isezerano ryo kuzamugwiza akagira abana bangana n'inyenyeri zo mu ijuru n'umusenyi wo ku nyanja. Yasabye ibimenyetso, akamura uruhu rukazaho ikime, rugatondaho ikime mu gitondo gutyo. Ibyo byose inkongoro zikaza, iby'uruhu ni bya Gideon, ariko inkongoro ngo zarazaga. Ibyo byari ibimenyetso Abrahamu yasabye. Gideon nawe yasabye ibimenyetso byo gukamura ikime kikaza
kugira ngo Imana imwemeze ko ari imuhagurukije kujya gutabara Abisirayeli abakura mu maboko y'Abamediyani. Benshi bagiye basaba ibimenyetso, nanjye rero nsaba ibimenyetso. Ibimenyetso naje kubihabwa, hari ibyo nahawe biturutse mu bandi bantu umwuka w'Imana yantumyeho, baza kumbwira ibihwanye n'ibyo nanjye nabwiwe n'umwuka w'Imana. Rero ndibuka ko muri za 2017 ntangira gukoresha ivugabutumwa byo kwigisha abantu Bibiliya, Bible study kuri Back to the Bible International ku magroupe WhatsApp no kuri za YouTube. Abanyeshuri nigisha bari mu hirya no hino ku isi, mu Burayi, Amerika, Canada na Afrika, baranyibuka ku magambo narababwiye ngo hari ibyo umwuka yampishuriye ntashobora kubabwira ubu muri 2017. Barabizi bakajya bampata kubivuga nkanga kubivuga. Umwuka akambwira ngo igihe cyabyo ntago kiragera, igihe cyabyo ntikiragera. Ariko iki gihe kirageze ko nzahishura ibyo nahishuriwe ku byo mu karere k'ibiyaga bigari. Gusa mu magambo make nzabigarukaho, uzabimbaza ubutaha. Mu magambo make nuko Bibiliya ivuga ngo icyo abanyabyaha batinya nicyo kizababaho, icyo umunyabyaha atinya nicyo kizamubaho. Abanyarwanda bakunda ikintu cyitwa fanatisme, kandi bagafanatiza Satani ukorera mu bantu batabizi. Bafanatiza abanyamadini, bagafanatiza imipira, bagafanatiza abanyabahanzi, bagafanatiza abanyapolitike, ariko ntibamenye behind y'umwuka uri inyuma y'ibyo bintu bari gufanatiza ko ari uwa Satani. Ntibashishoze. Icyo ni ikibazo gikomeye abanyarwanda bakagombye gukangukira bakitonda. Rero ibiriho birabubu, mbabwiza ukuri ntibizigera bihagarara, ahubwo bizarushaho kuba bibi. Rero nerure mbwira abanyarwanda n'abanyarwandakazi, ibyo by'abanyarwanda bitotombera ubutegetsi, bakitotombera agatsiko, bakitotombera FPR irica iragira gutya irafunga irashimuta, hari n'ibindi itarakora birenze ibyo muri kubonesha amaso. Kubera iki mvuze gutyo? Nabo ubwabo ntago baza abadayimoni bari kubakoresha. Uwo mwuka uri kubakoresha ni umwuka wakoreye muri Sawuli, umwami Sawuli kera. Sawuli atangiye kwanga kumvira Uwiteka ibyo amutegeka, Imana yamukuyeho amaboko. Imukuyeho amaboko aterwa n'imyuka mibi. Imyuka mibi imukoresha amafuti menshi imbere yabo y'Abisirayeli y'abaturage. Biragenda biramamara bigera no ku bihugu by'ibituranyi bya Isirayeli, kugeza ubwo abaturage bazinutswe ikintu cyitwa umwami Sawuli. Ko ntago nabo ubwabo bari bazi ko ari imyuka mibi yamuhanzweho Sawuli iri kumutera guhubuka, agakora ibintu bituma abaturage bamwanga bakanamuzinuka. Uriya mwuka rero wakoreye muri Sawuli ni uri gukorera uno munsi muri iriya leta yanyu i Kigali. Niyo mpamvu mwumva bagahubuka, bagashimuta, bagafunga, bagatanga amakonvokasiyo, bakica, bakanyonga, bakatakama abari mu mahanga, mu bihugu bya kure. Iyo myuka ibatera gukubagana mu rwego rwo hejuru, kuko ishaka kubagusha mu mutego w'iherezo ribi. Nubwo mwaryo muhari mukavuga muti oya nibo bari, ntago babizi, nabo ntibaza umwuka uri kubakoresha. Ariko uriya ni umwuka wakoresheje Sawuli, ukoresha n'abandi bategetsi ba kera, ni nawe uri gukora uno munsi. Iki rero ngomba kuvuga gikomeye niki, iyo muvuga ubwicanyi buri kuba buriya ni nabyita gute, nabyita nkaho n'utuntu toto, ni itangiriro ryo kuramukwa, n'ibimenyetso bito bito. Ariko hari ubundi bwicanyi buri imbere nabweretswe inshuro 5 mu myaka itambutse. Ubwo bwicanyi buzaba ari ubwicanyi bubi buzatuma n'amahanga yose atangara. Niho abo badayimoni bahagaze, bazakoresha buriya butegetsi, bazarasa ikivunge cy'abaturage kugeza ubwo amahanga yose ahaguruka.
rero mbamenere n'ibanga neruye iriya nyito ya jenoside yakorewe abatutsi ni koko abatutsi bakorewe jenoside biragenda muri Loni bamwe barabyemera mu bihugu bimwe birabyemera ibindi bihugu birabihakana mwari muzi yuko iriya nyito ubwicanyi buri imbere bugiye kuba Satani agiye guteza muri kariya karere buzatuma Loni yongera kwicara ikavuga iti ubu ngubu inyito jenoside yakorewe abatutsi ikuweho bigiye kwitwa inyito jenoside yakorewe abanyarwanda ubwo bwicanyi nibwo buzafinaliza ibintu byose mwasenga ntibizakurwaho mwakwiyiriza ntibizakurwaho uko niko umwuka bihishura ko abo badayimoni bagiye guteza kaga gakomeye kandi bakorera mu bantu batumvira Imana bivuze mu magambo make ntafitiye ubwoba ibyo mvuze kuko ndabona ibiri imbere narabihishuriwe n'umunyabwenge arabibona n'abapagani bamwe mu banyamahanga barabibona kwimbera ari hano icyakorwa rero niki mu byitegurire musenge Imana izabaha imitima yo gukomera nibyo magambo umwuka w'Imana Imana yabwiye Samweli Abisirayeli bamaze guta Uwiteka bari mu kajagari ko gukora ibibi by'amoko yose babitewe n'ubwami bwabo bw'icyo gihe mu gihe cy'abacamanza ku mucamanza witwaga Eli Uwiteka abwira Samweli ngo genda umubwire ngo nzakora ikintu mu Bisirayeli ngo uzacyumva wese azumva izereri z'urusaku mu matwi yiwe igihe abahungu ba Eli bagwaga ku rugamba bakishwa Ofuni na Finehasi kubera ibyaha byakorerwaga ahera hahera gayo nguko rero abanyarwandakazi ibyo mwuka yarabihishe mbivuze mu magambo make nzabivuga mu buryo burambuye igihe cyabyo kiri imbere ariko mumenye ngo icyo mwuka yavuze ni kimwe ni ijambo riri muri Ezekieli asengera Eseri umwuka w'Imana aramubwira ngo Ezekieli igihugu nikincumuraho kigakora ibyangwa nanjye gihe Uwiteka nubwo kizaba kirimo abakiranutsi batatu Danieli na Yobu na Nowa nzarokora ubugingo bwabo bonyine ariko abanyabyaha bazarimbuka bivuze mu magambo make nta sengesho ryabihagarika kuko biragenda bisatira ibihe bitatu abanyarwanda banyuzemo ibihe by'urugamba 90 91 94 95 intsinzi kuva 95 gukomeza muri za 2008 cyari igihe cyo kogezwa kuzamurwa gushyirwa hejuru kuvugwa neza mu mahanga gushimwa kuvugwa ibigwi kugira gute ariko kamere ziranga zirazamuka zishira hejuru icyo gihe rero cya kabiri kivuyeho bahise binjije abanyarwanda mu gihe cy'umuteremuko wo kugaragaza ibyihishe mu mitima yabo nibyo biri gukorwa na magingaya ibyaha aho byihishe ibigiye rero gukurikira ubu byakane na ubu n'umuteremuko umanuka kugeza ubwo abantu bagwa mu rugo ngayo nguko muvandimwe Benoit ndarangije ibyo bintu mbimaranye imyaka igeze muri 20 umwuka arabimishuriye nkabiceceka ariko ngusogongejeho bike nzavuga ibindi gutaha sawa Imana ikugirire neza urakoze cyane Pasiteri Bahati abanyarwandakazi ni nanjye nagize ikintu cy'amatsiko avuze ibyo bintu nari mbibitse ariko sinarinzi ko arukungu kubiteye ndagira ngo mbabwiye ko giye ubwa mbere mbona Bahati mu bintu bijyanye n'iyobokamana namubonye mu 1995 muri Kigali ari mu bantu b'imbere rwose barimo bakora umurimo w'Imana uyu munsi rero turavugana nawe mu mwaka w'2021 aho agiye kudushishurira ibintu bimaze igihe kinini biri mu mutima we atabonye umwanya wo gusohora hanze igihe rero ngo kirageze nanjye birantunguye nta kindi rero nakongeraho usibye gutegereza mu minsi iri imbere tukagezwaho iyo gahunda nanjye nyitegerezanyije amatsiko
uwiteka azadufashe kugira ngo igihe nk'icyo ngicyo kizagere, hanyuma ibyahishwe abana b'abantu tubyumvisha amatwi yacu, hasigaye dutegereze gusohora kwabyo, kuko arangije avuga ngo no gusenga niyo mwasenga nta kizakorwa. Pasiteri Bahati, sinzi niba hari icyo wibagiwe kuvuga kugira ngo dusoze ikiganiro cyacu. Oya, ntacyo nibagiwe, mbagejejeho iby'umwuka w'Imana yampishuriye, nibyo nari mfite. Ubwo nampishurira n'ibindi ubutaha, n'ibindi ikibitse nabyo nzabibabwira. Gusa ubuntu bw'Imana bukomeze bubande n'abanyarwanda bose aho muri, ariko ikintu kimwe, mwiyunge mu bumwe, mushake mu maso y'Imana, muyoboke Kristo nk'umwami n'umukiza wanyu, kuko gutabarwa kuri mu maboko ye, nta handi gutabarwa kuri. Imana ibagirire neza. Akoze cyane Bahati. Banyarwandakazi rero, nk'uko mwabyumvaga, twari kumwe n'umukozi w'Imana Pasiteri umuvugabutumwa Bahati. Duteganya ko mu cyumweru kiri imbere tuzaba turi kumwe mu kiganiro nk'iki ngiki cy'iyobokamana na amadini na politike. Twaba twizeye ko tuzakomeza kugira ibihe byiza. Ndongera kurarikira abadukurikiye yuko kuwa gatatu nk'uko bisanzwe nanone dufite ikiganiro urwatubyaye. Ingingo nyamukuru tuzaganiraho ni ibimaze iminsi bivugwa, ariko icyumweru gishize twashoboye kubiganiraho, ikintu cyitwa abavantara n'ibindi bigaruka inyuma, amazina agenda yitwa abanyarwanda. Icyo kintu rero nk'uko twakibararikiye kuwa gatatu, icyo kiganiro kirahari, muzadukurikirane muri benshi, kuko dufite abatumirwa benshi barimo badusaba kuzaparticipa muri icyo kiganiro. Yewe rero wababwiraga ibingibi cyangwa abagezagaho ibingibi, ndi Umuhoza Benoit. Nkaba mbashimiye ko mwadukurikiye, kandi muzakomeza kudukurikirana muri benshi. Uwiteka abagirire neza, nakagaruka. Muzi tonyanga maraso narizi ko warondera jewe hanga n'iminyororo n'inguma zida zishira kurangiza umumwidegembyo uminduru wawe unyereka inzira y'ukuri nagiriwe menyesha iby'ukuri oya nsiboshwe nagizwe musha mabwira imitima menyesha iby'ukuri nagumidegebyo genda n'amahoro n'ubugingo bwose mfite indirimbo nshya oya sinkiboshwe nicaye mu nziza atabyizigiro mfite umuja w'izina satani boheshejwe kahise n'umunuko w'ibyaha n'urupfu